rubyiruko rw'ibudembe, babyeyi b'imurera, namwe abicyuza, tutibagiwe ingo z'inyarweya. Uburenganzira bw'abana, imirire myiza, ubuzima bw'imyororokere, imibanire myiza mu ngo, tubigira imihigo. Umurage, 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 umurage. Ikaze mu ikinamico umurage y'uyu munsi. Urubyiruko rwo mu mujyi wa Budembe rurabasuhuza. Abatuye mu misozi ya Murera ndetse na Cyuza barabaramutsa. Naho abo mu mirambi ya Nyarweya bo ngo mutahe. Ntukikwe n'ikinamico umurage maze ubigireho byinshi byubaka. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Queen. Mbega ukuntu Kivumbi yaririmbaga, mbega ijwi ribi. Ariko uramwanga sha. Mwanga Kivumbi wanjye yaririmbaga nabi kurusha dada koko. Yaririmbaga nabi pe. Reka dufungure izo kado zasigaye hariya sha Jessica. Zizane hino tuzifungure nazo. Uzi ko burya Kivumbi yinjiye nkumva ubwenge buragiye neza neza. Yewe, ese shawe buribona ntazarangiza mbaye umugore wa Kivumbi koko. Shawe ibyo birekura cyari umwana. Bigatekereza ibindi. Ariko Jessica umva nkubwire. Njyewe ndakwiyamye wa mukobwa we. Aha. Njye ntabwo nkiri umwana ibyo bimenye. Nameze amabere, njya mu mihango kenshi mu kwezi. Yego ye. Nzi gukundana, ndi mwiza, ikirenze kuri ibyo noneho nujuje imyaka 18. Ibyo ntibihagije kwi. Usongera kunyita umwana ndakwiyamye. Ntabwo bihagije pe. Ntibihagije si ikindi urindiriye niki. Ariko we, iyi si yo kado ya Kivumbi. Dahito. Ukuntu yayiguhanye ibikabyo. Umenya harimo na zahabu pe. Zana shawe inyicisha amatsiko. Ariko ari maringa Kivumbi. Arirya Kivumbi pe. Yego shawe isane n'ukuri kwimana zana hano ariko kuri kwifungura wenyine. Twagira ngo si yanjye. Shawe cyagiye mbwira abantu ngo nibaceceke mbabwire nari mfite ubwoba sha. Umutima wari ugiye guhagarara. Ariko uziko nta nubwo bugira kwisha. Nari mbufite n'ukuri. Inshuti zacu zo mu mujyi wa Budembe. Nagira ngo mbabwire ko kuva nagize 18 nemerewe gukundana none. Yewe buriya wansekeje. Ariko nta namasi menshi baguhaye. Umenya batabikunze rwose. Fungura se nyine nirebere. Ariko shaho yari yambaye neza. Kuki cyo ko kidafungura. Fungura witonze. Mwashyize n'ibintu nkaho umuntu atazagifungura. Ese we, uzi ko nibutse ko yari yanambwiye ngo turasohokana uyu munsi we. Yari yambwiye ngo turasoreza mu kabari. Yewe, Jessica. Iyi niyo kado Kivumbi yampaye. Uransekeje pe. Reka basi nsoma akagapapuro yashyize. Nzagukunda abanzi baganye. Ampaye inka. Wowe maso y'inyana uhora mu nzozi zanjye. Yego ye. Ndagukunda cyane. Dore impano. Ukuntu se yari yashyizemo amagambo meza sha. Yego ye. Ubwo ayo magambo ni meza. Meza se. None se kwi. Ubu iyi ni gift nyabo. Sinakubwiye kuri ya muhungu ari mayibobo. Sinabikubwiye. Sha ivuge. Ubu se haraho aguhisha kwi. Ntubona si icyo gushaka kwi. Ceceka. Ese muracyarimo gufungura impano kwi. Kuko ntambaro kwa gikara. Nde watinyutse kugufungirira impano kwi. Namukubwiye. Udukingirizo. Bitabi. Iyi impano yawe nande? Sobanura neza. Ni Kivumbi, hari undi se? Mama ni Kivumbi. Ariko buriya wenda afite impamvu ndaza kumubaza. Kivumbi ni wagupfunyikiye ibingibi. Kivumbi rwose. Umukunzi. Ariko se ko asanzwe ari umwana mwiza. Nanjye n'ukuri ndatanga. Ubu byamugendekeye gute? Tumeye rwose. Ntacyo ni mu byihorere. Shakwi. Karame. Mbonera akanya ko kugusaba imbabazi mwana wanjye. Ko mwanyimye impano se mama. Buriya barayiguha humura rega. Cyakoze Kivumbi arantangaje pe. Ubu se koko Kivumbi mwihoreye Jessica.
ashobora no kuba yatumye umuntu akamupfunyikira ibyo atamutumye ye humura rwose ntekereza naho ubundi kwini Karame. ntiwabonye impano yawe rwose ihangane ni ukubera ko so yagombaga kuyigura nyuma bakamufunga ngo iki mama ngo papa wanjye bamufunze mama papa wanjye bamufunze ryari ku isabukuru yanjye papa wanjye bamufunze mama bamufungiye si iki bamufungiye hafungiye mana yanjye ihangane ese kutambwira mama ihangane ko papa wa saa 10 yitonda koko bamufungiye ntabwo bishoboka ko bafunze papa wanjye inama yobera noneho ntabwo bishoboka ukuntu namwikundiraga kuva nabana nawe yari umukene akagenda akira kubera yari afite umugore uzi gukora none si ibyo nibyo bafungiye papa wanjye oya natangiye kumufasha neza niba bamufungiye iki koko ariko kwiyemera no gushaka kunyurangane kurumva agakomeza gukora amakosa ndetse n'ibyaha bikomeye none barize kumufunga icyo bamufungiye mama nta muntu mu buzima bwanjye nzi mwiza nka papa kuki utambwiye kare kose ko bamufunze koko niyo mpamvu nanamubonye mu isabukuru intega amatwi nkubwire mwana wanjye maze kugutobera ibirori nta kindi cyabiteye urumva mama kandi wirira kuko ukambwira icyo bafungiye papa mubwire kwini ntacyo wahombye n'ubundi n'ijya ukwitaho ayo magambo atari meza mama kwi mama ukunda papa wanjye umva nkubwire kwini ndagukunda kandi urabizi umwana wanjye umva neza mama ariko ndakumenyesha ko ubu ntandukanye na papa wawe n'umunyamafuti saa 10 rwose sinzongera kubana nawe arashinjwa ibyaha bikomeye agomba kubanza kubiryoherwa reka nigendera ahubwo ubwo nabivuze kandi umukobwa mubade ntabwo bishoboka mama wirira ni ukuri ihangane yawe ntabwo mbyemera ibyo bintu ahubwo nkubwire mama uragiye koko uragiye utarambwira nicyo bafungiye papa wanjye papa yakoze iriya kosa ese umarigo ahantu ko mbona waryoheje cyane noneho rubanda rugufite uzabona aho kwinjira kodansira we narabikubwiye njye marigo ndi umusirimu ugomba kujyana na viziyo we urumva ahubwo se wowe uravuga ubonye inyuma gusa ko mbona se noneho amarangi y'amoko yose wayakozeho cyane da uzi n'ikindi umurero witeje imbere pe uretse mbanze nkwereke uko inyuma hatatse ngaho rero nk'izi nyamaswa zishushanyije aha ngaha wazibonye ndazireba urazireba hano inyuma ndazireba uretse rero ndakomeza nkwereke n'ibindi marigo yewe ngo ni injira ese ko numva ushaka kuricamo kandi ari izina ryatoranijwe n'abahanga bafatanije n'abakiriya banjye b'imena baravuga ngo ni injira hiti bari urabyumva umva wa mugore we waragenze pe niba sobanutse burya ntuzankinisha ubwo se ko twese tuzaba twemerewe kwinjira muzaba mwemerewe ariko n'isuku nyinshi nyine nawe urabyumva apana kuza n'ibi bidobo nk'ibi byawe uhora ugendana ntazi yewe ntayo nzazana pe ntuzabikire gusa uzashyiremo umuziki mwiza buriya marigo nkunda akaziki umuziki se n'uwirwa usaba ubu ni uko tutarafungura rega urumva nawe ubundi nta muntu uzajya yinjira hano atabyina cyangwa adafite isuku ikindi kandi hazaba hari abasekirite bazajya babanza kubagenzura niko ibintu bimeze ubwo se n'aba bakiriya bawe b'abarobyi ntabwo bazongera kwinjira marigo ariko wakwicecekeye ntuzabibona ntuhari nanjye simpari urabona hariya hirya hariya hari bingaro hari inyuma urayibona ego urabona none turiya dutebe dushyashya nabazanye bazajya bicarira hariya marigo umva ko bavuga ndemeye pe ese mu marigo uzabona abakiriya ku buryo amafaranga watanze aho uzayagaruza we kuyagaruza se wagize ngo ni kera ibi ngibi birakarwa ni ibintu byoroshye cyane nzajya nakira abantu baje gusura ikiyaga cya mitovu mbategurira ifi inkoko urukwavu rwaguhitana ubwo abo nibataha uzajya ubigenza ute rero ahubwo icara kuri icyo kigunguru dore ni mu ishansi uba wihanganye ngo agacupa usome urumva nta kibazo pe umva muko umva nyura inyuma unzanira icupa aho ngaho nihere mubyara wanjye dansira aba arisomera aho ngaho yego muko urakoze pe icyaka cyari kinyishe ese ubundi dansira nkubaze ngiye mpora nkubaze ko wirwa ubungana indobo y'amafi wenyine bariya abana bawe ubateretsemo iki
ntabwo ubona ko bamaze gukura sinzi ntabwo nzi ukuntu utekereza buriya nta kintu ubona bagufasha. none se marigo koza aba ari mukuru kandi ubona yatangiye kwiga segonderi ubusaza bwe nkaba mbona nta gatege nkora iki koko ko ntukarere bajeye urumva uragira ngo abana bawe bazavemo abanebwe koko. ngaho rero ngira inama y'icyo nakora nawe. icya mbere nkazabaye uriye agomba kujya gufasha gucuruza amafi bitehise ukamwohereza kujya kugusimbura mu cyari igihe wowe wacuruje. jya ugerageza gushyiramo imibare mu bintu. ariko marigo uzi ko ari byo koko ubundi babona ibikoresho birirwa basaba ku ishuri koko nabikura hehe? none se ibyo nyine ndabikubwira wowe sinzi ibyo gutekereza. nta kibazo inywere ndanakongera kandi gusa nyine ubu nawe urabibona ntabwo turafungura neza ubundi kugusogongeza. ubundi ugenda uyegeranya wowe n'umugabo wawe Gasake mujye muza murya ku buzima bwanyu wenda muve mu mikino. marigo si ibyo umbwiriza pe ubu ngiye gukomeza guteza ubucuruzi bwanjye bw'amafi imbere. ikiraka cy'amafi ni icyanjye ubimenye. nta kiguhada gusa nyine bizaterwa nuko uzaba uyagurisha bizi njye nkora bizinesi. oya nige nawe gusa ahubwo zana rufuro tube twinywera ndaza kuguha kurarira amafi yanjye uyishyuremo. se ko mbona usa n'utangiye guhembuka karema. aha ni iwacu ngomba kunezerwa marigo ahubwo ongera utume ka gakobwa ubundi ngo tumere dutahe akabari. oya buretse gato mbanze ndebe muri iyo ndobo yawe. mana we ako dansi sinakubwiraga ko kakugezemo ukihagararaho none ndebera ukuntu nyandurije inzu ni ukuri nk'ibi n'ibiki vrema. inzu se inzu ki ahubwo uranyishyura amafi yanjye 20 yararamo yose. ubu kuko inzu yanjye kuko ndakwishyura n'uyu muhumuro nakuye umunuko gusa ninda wongera kwinjira. ariko marigo aho wababajwe n'amafi yanjye umenye urababazwa ngo n'umuhumuro afite. dansi mbwiza ukuri nkubaha ahantu ninde wakongera kuhanywera n'uyu muntu ukuri ahangaha. ese ubundi kucyanuka gutya ubundi ni mazima. reka niyicarire kuri iki gishyitsi uwo musambi se ntawe ugeraho. ayiwe ariko se ubundi saveri iyo uhamiwe wasi nariko zaza kukuramutsa ejo. yego komana none se we ntiwari unkumbuye mama? oya si ibyo ndabara kubona bugiye kwira waza gusitara ukagwira iyo nda. ariko mama urumva koko nari gusinzira ntamenya amakuru uvanye Budembe. reka nta kibazo kandi rero nazanye na ka Safari. yewe Safari yambona wabaye magara make niwe wishingikirijeho ngo arakurandata uba kakazavayo koko. ngo magara make ugushatse kuvuga iki mama? none se ko nabonye karasubiye inyuma kurusha uko nagasize ese ubundi kagiye ko ntakabona. wasanga karimo gukina hirya iyo mu kanya nabonaga kirukankana ikigurudumu ntacyo yonona mwihorere. ariko ubundi mama ntacyo kivumbi yakumbereye nka mushikiwe koko. erega ntitwaganiriye cyane ko naho base banze kuncumbikira karinda ajya kunshakira icumba ahandi. ego baba nuko byagenze rero. nuko byagenze gusa nyirabuja n'imfura bambi. dore ibintu byose niwe wabimpaye. ni ukuri? yewe we aka k'icyatsi kibisi se nagaki kameze nk'agateyiteye mama. aka nagaki akira kitwarire sinzi ibyanditseho ariko ndumva uwo mugore yambwiye ngo nagahanagura amasahani. ukuntu gafite amabara meza yewe we reka nzajya ngatega mu mutwe nukuri aka ngaka ndagatwara. kitwarire hanyuma rero nakuzaniye umuti w'ifumbi. abagore bose batwite baba bagomba kunywa. yewe we urakoze rwose n'ubundi kirungurira cyari kigiye kumpitana pe. uyu wo warampenze rero ugomba kuzawunyishyura. humura ninkira neza nzawukwishyura mama pe. ariko rero nanjye nubwo naniwe bwose kuko ntwite numva nzasindagira nkajya mu mujyi wa Budembe nkaba muri iki cyaro cya Cyusa. reka ntiwahashobora wahita ubyara ukigerayo kubera urujya n'uruza rw'abantu. kutajya kubwira utyo mama ahubwo umva nkubwire ugomba gutangira kwitondera abantu b'icyuza. ariko se kutajya kubwira utyo umva Saveri ino si ahantu heza. iyo nkureba utwite mwana wanjye nkibuka ibyambayeho mbyara umwana wa gatatu ntangira kugira ubwoba. ubwoba bw'iki mama? abantu bose ntibishimiye ko babyaye abana beza b'abahungu kandi bo barababuze. uranyumva neza? ntibishimiye ko banyereza n'umugabo we Pangarasi akase ko gasohoka akiruka. naha dusubikiye ikinamico murage y'uyu munsi
yikurikirana umunsi ku wundi kugira ngo amatsiko usigaranye ashire.